Twayabonye ko atari bwo bwa mbere. Bifata ubwe mbese ukabikata n'ubundi niba nta kibazo. Warimo amafaranga mo hano? Umva, wowe ugiye kuyirebera ibitangaza Imana Iyi igiye mbuga se yo mwaciriye? Yo ntirabamumanyiriza umutungo ko numvaga avuga ngo Ntabarinza, reka dusigaye turi abakire. Ariko aya yo ni Aya bwatangiye kuza, ngaya gatangiye kuboneka. Turakize. Dore ibitangaza, Yesu we! Mana we! Twongeye twakize. Abakire rwose, muga urakoze, turayabonye. Muwo muganga. Ni mwebwe mwituye hamwe mwenyine? Nitwe tuhatuye se. Amatungo, dore amatungo ngaya. Ndi kubona ingurube. Ingurube. Yenda umuyisilamu sinayegera da. Umuyisilamu sinayegera. Ingurube, inkoko, ntabwo. Ntabwo tukongera kubura amata. Imbata. Shaka bonke abantu, ariko mwubatse vuba. Tuhubatse vuba, tuyabonye vuba. Mbere twari ducumbitse, turi abakene, tumeze nabi. Kandi urareba nta kibazo. Ubu nta kibazo. N'amahene. Iyi hene rero yaratubwiye ngo nitumara kubona umutungo wose, yadusabye iyi hene y'ibara rimwe, ngo niyo tuzamuhigurira, nawe ayiha abakuru. Abakurambere bayijyane ku gicumbi. Kandi nabwiye yuko kandi ibi nibyo nahoze mvuga by'ubupfumu. Oya. Abantu batamba ni abapfumu. None se niba aguhaye miliyoni 30, ihene y'50,000, ubwo koko njye nabonye nta kibazo kirimo, ndavuga ngo ngiye kuyigura rwose. Ubu amafaranga babayemo mwubatsa? Twubatse, twaguze ikibanza, twubaka aha, tugura aya matungo, twararagije. Ubwo aya kabiri njyewe nzashinga iduka. Nimara gushinga iduka, uyu mama we aguremo moto ikora ku muhanda, tumererwe neza. Ushake n'umugabo. Nshake. Tujye twicaye rwose mbese. Uri umukire. Ndi umukire rwose, urareba nta kibazo. Ariko tumeze neza. Bavuga ngo ibyo buntu ngo bitera intuza. Oya. Nta kibazo dufite. Nta ngaruka. Nta ngaruka. Mwese ko Ubu nta kuva kibazo. Kuva bayabaha amafaranga ntabwo urashiduka? Oya. Nta Nta kibazo, kibazo. twe tubayeho tumeze neza. neza, nta kibazo. Okay, munyereke no tugere ubwo rero no mu gikari, ndabona kabisa aho ni hanini pe. Ni hanini, umva, nta kibazo. Kandi itangazamakuru nanjye ndavuga ati akazi kanjye ni ako gushaka inkuru kugira ngo ngeze ku Banyarwanda. Ntabwo naba nabonye inkuru ngo mbure gukora, kuko n'ubundi biba biri buze kuma umugati. Yego, muratangira noneho mwibwira abadukurikiye kugira ngo noneho dutangire bya byishimo byanyu mwambwiye. Mumeze mute? Tumeze neza, nta kibazo. Munyamakuru, turakwishimiye. Yego. Umeze ute? Meze neza. Umeze neza, ariko wowe uri n'inkumi, wowe uri mama we? Oya, ni umuvandimwe wanjye uyu nguyu. Umuvandimwe wawe, okay. So noneho rero ndagira ngo noneho munyinjize muri ya gahunda yanyu mwateguye kugira ngo dutangire. Noneho urabona ko twasizeho kamera, ubu inkuru tayari ngewe ubu natangiye no kuyifata. Mwahoze mucira mu ncamake ngati ngo ibyo mwagezeho, ahangaha ni iwanyu, niho mutuye, Aha niho ni iwacu. mwakoze. Imana yaratwibutse. Twagiye kubona dufata telefoni, tujya kuri YouTube, tubonaho nimero, turahamagara, tubona ni iz'umuganga ngo atange amafaranga. Ese nawe iyo nimero gutyo gusa kuri YouTube haba hariho nimero gutyo? Haba hariho nimero abayamamaza ngo atange amafaranga. Bivuze ngo Turabigerageza. mwabonye umuganga uri gutanga amafaranga. Ah, Turangije niho nari turabigerageza ngo turebe, turamuhamagara. Tumuhamagaye aratubwira ngo tumanze dushake ngo igitambo cy'400,000. Tabasi ubu twayakuraho 400,000? Tujya mu dutsinda, turamwinginga, hari None se ngo mwarashaka umuha 400,000 kugira ngo? Kugira ngo aduhe miliyoni ngo 30. Noneho turamwinginga, aratubwira ngo yaduha igice, tukamushakira wenda 200,000. None se bibaho ko umuntu ashobora gutanga 200,000 bakamuha miliyoni 15 koko? Natwe twarabigeragezaga, twumvaga ko bitabaho, tupfa guheba nyine, kari twumvaga ari ukubeshya. Numvaga ari ukubeshya. Byibuze se yarayabahaye? Twashatse ibyo 200,000. Turabimwoherereza, tujyana ukubeshya, tugiye kubona tubona miliyoni 15 aziduhaye. Tubwira ibyo dukora, turabikora, tuba turayabonye, tugura ahangaha, tugura amatungo, tugura n'andi twaragije ahandi. Kuki? Umva, uri kubona aha hantu se si heza, twari ducumbitse tumeze nabi, urareba tumeze neza. Umeze neza byose nabishidikanyaho n'ahantu mu buhoro. N'amatungo hariya garahari rwose, twaraguze andi gari hanze. Reka nta kibazo dufite. Ubu rero aka kanya magingo aya none se amafaranga noneho yabagarutse, mugiye guteza ingaruke byagenze bite? Oya nta kibazo dufite, ahubwo turabyishimiye. Twavuze ngo twongere dushaka andi mafaranga y'igitambo twamusigayemo 200,000. Noneho yongere aduhe 15,000,000 zasigaye, tubyereke abantu. Niyo mpamvu twahamagaye umunyamakuru ngo nawe tubikore ubireba, abantu bose babireba, niyo mpamvu twakwiyambaje. Yewe rega sinasobanukirwa. Ubwa mbere mwamuhaye 200,000, aba 15,000,000, ubu muri kongera kumuha ibindi 200 kugira ngo n'ubundi twongere twibonera amafaranga, kuba tuzi ko ari ukuri. Na umva muganga wacu atanga amafaranga rwose. Ibyo byose nabyemera. Oya bibaho rwose. Ibyo byose nabyemera. None ubwo biragenda gute rero? Ibyo byo ndabamara. Ibyo byo ndabamara. Yatubwiye ko tumuhamagara akatubwira ibyo dukora. Arabizi ko naje. Oya ntabwo twabimubwiye. Ntabwo mwabimubwiye. Ntabwo twigeze tubimubwira. Muhamagara umumenye. Arahita yaduha gutya se biragenda gute? Oya aratubwira ibyo dukora, namara kutubwira ibyo dukora imitungo twite bavuga se by'abapfumu bya kera. Oya ni muganga, ntabwo ari umupfumu, ni muganga. Abaye amafaranga none se yarayazanye se gutya? Oya yatubwiye ibyo dukora turi mu rugo, turabikora nk'uko n'ubu turi mu rugo rwacu. Iyi si tugiye kubikorera hasi. Muganga wacu yewe watukoreye ikintu cyiza rero, ni baba mama. Iyo ubwo rero wihangane, twahamagaye umunyamakuru kugira ngo ibyo wadukoreye n'abandi bose babibone. Reka tuguhe umunyamakuru muvugane. Alo? Mwiriwe neza muga? Ni amahoro? Ngujya ikuzimu? Oya ni muganga utanga amafaranga. None se ngo ayo mafaranga uyatanga gute ngo utari utanayabazaniye? Umuntu ni gute yaguha 200,000 ukamuha 15,000,000 utajya ikuzimu? Oui. None se muga turabigenza gute kugira ngo bose babibone? Twabibonye turabifite. Oya twawukoresheje neza nta kibazo rwose. Iryo twaribonye turarifite. Zana. Nese icyo dukora ntabwo ari ikuzimu, yatubwiye ko ari muganga. Yego muga, buretse tugire. Buretse ho gato. Igi twaribonye twarishizemo. Ni igi ry'iki? Ni iry'inkoko. Igi ry'inkoko? Ndarishizemo. Agataka. Iki? Agataka? Yego, agataka. Agataka se kugira iki? Usi yisi imihango y'ikuzimu n'ubundi. Muga. Alo? None se uri umupfumu? Umwe uvura ku bitaro. Umukurambere ni iby'ikuzimu, ibyo ndabizi. Ariko atanga amafaranga. Wiki? Nyatanga amafaranga rwose. Iyi ndi kubikora agataka twagashizemo. Mwese si muri ko bireba se ko nta mafaranga arimo? Twashoje. Hamwe iryo gi. Babyeyi gutunganwa ni ukwanyu. Yego. Iraza kubyara se amafaranga? Wowe urabyibonera. Washyiramo n'igi? N'igi. Nawe ugikuza ntabyizeye. Nta nize ko ari amafaranga kuko ntatagiye ikuzimu. Reka ndebe ibyo by'uwo muganga wanjye. Akorera kuri ibi bitaro. Oya ni muganga namubonye kuri YouTube mfata nimero ye rwose. Ariko nabonye ashoboye. Arashoboye. Nimero ni iyihe? Nimero ye kanze turi buyiguhe rwose irahari. Katumanze tubona amafaranga. Urayimpa ngo nyimaze icyo nshaka kugikuza ngewe. Nase ubu hano ni ikuzimu, hano si twe twahiguriwe. Sure. Hano ni iwacu. Ubu harazamo amafaranga. Amafaranga agarazamo. Nese ko twayabonye ya mbere we amafaranga amafaranga tuyaguramo ibintu rwose. Njyewe rero ntabwo ndabyemera. Njyewe ubu tuvugana sindanasobanukirwa n'ibyo turimo. Oya garaboneka. Njye n'umuvandimwe wanjye ahubwo. Imigenzo nk'iyi ngiyi si ikuzimu. Oya turayabona bibaho rwose. Sure. Funga neza. Ibaze ko musizemo n'igi kandi igi bavuga ngo rigikuzimu. Ngo igi ngo risize mu mazi menshi ngo rigikuzimu. Ese hano ko atari mu mazi? Hano ntabwo ari mu mazi rwose. Ntega amaso na kamera mama ntukure kamera. Bifate byose. Natwe niyo mpamvu twahamagaye umunyamakuru. Ari buze kuzamukamo se dayimoni mo hano. Oya ntayo ni amafaranga. Ubu uyu muvandimwe wanjye ni nyabona. Ndamushingira butike ku buryo arahita abona umugabo. Yabuze umugabo? Ntabwo yamubuze ariko muri iki gihe ni ugushaka amafaranga, si ko afite amafaranga. Niba yarabuze umugabo n'ubundi n'ibyaha n'iby'ibidayimoni. Oya ntabwo yamubuze, aracyari mutoya. Afite imyaka ingahe se? Afite imyaka 18. 18? Oya nawe ntukabeshye. Afite 18 aracyari muto rwose. Urabona adafite muri za 23. Oya. Ni ikivumba aracyari muto. Muga ko twashoje se? Twabishoje. Katuga. Twabishoje gufunga. Yego. Nanjye se? N'umunyamakuru se? Ngatagira ikintu. Yego. Ngamumanyiriza. Ngamumanyiriza iki? Babyeyi tuvuge ngo iki? Ngo tuvuge ngo babyeyi ko itaka ritashyira ku gasozi abari ku mutungo tugiye kwakira utazadushira. Twabivuze. Fungura turebe, fungura. Yego. Ese n'uherutse ko twayabonye ko atari bwo bwa mbere? Ifata ubwe mbese ukabikata n'ubundi niba nta kibazo. Warimo amafaranga mo hano? Wowe ugiye kuyirebera ibitangaza Imana. Iyi mbuga se yo mwaciriye. Yo nirabamumanyiriza umutungo ko numvaga mvuga ngo ntabarinza reka dusigaye turi abakire. Ariko aya yo ni aya gatangiye kuza. Ngaya gatangiye kuboneka. Ngaya gatangiye kuza rwose. Bitangaza we! Turakize turakize. Yesu we! Mana we, twakize. Abakire rwose. Muga urakoze turayabonye. Muwo muganga. Buretse. Kayabonye rwose gari ku gikarito kiruzuye. Allo? Muga. None se? Ko bafunze ikarito nta kintu ndi kubonamo, nkaba mbona bafunguye amafaranga akaba arimo, mwabigejeje gute? Ubuse n'amafaranga we. Umva ave oya muga oya. Uretse ariko se wakwitonze. Wabibonye rwose oya si bigaragaye se ibyo washakaga turabikweretse. Mama yanjye no kuvugishwa noneho sibyo wenda nanjye nifite ibintu by'ibibazo. Oya uzamuhamagara ukwawe umva nimero ye mumpere nimero ye rwose akora ibitangaza nigi n'agataka mbese nawe azakubwira uko uzabigenza. Nese si tubikoze mureba andika nimero ye. Andika nimero ye rwose natwe twayikuye kuri niza kamera niza n'ubundi niwo wanayivuga nayibona no mu kiganiro no muri video. 079 86 86 27 27 41 41 3. Oya. Nizo nimero za twarazihamagaye tubigerageza. Genda nende bari. Ni ya muganga. Wi yego muga. Niko. Ubuse mbabarira ndabinginze sibyo ndabinginze pe. Mumfashe pe mukuri kw'Imana. Mumfashe pe cyangwa mumpe mwiyakire nanjye umutungo. Harya ni iyihe ongera unyereke nimero yiwe. Mbabarira unyereke nimero yiwe. Nimero ngiyi. Yihamagare y'umuntu w'umugabo. Imana yanjye. Bibaho n'agataka. Ubwo sinzi uko bigenze ubwo abandi bari kumuhamagara se ko abakeneye na nawe cyamumaye nimero itari ongera usubiremo twumve. 079 86 27 4 13. Iyo niyo nimero ya muganga. Iyi ngiyo none iciyemo ngo muga. None se nanjye ko nshaka umutungo byagenda gute? Bayimaye ahubwo ikibazo ni kimwe nanjye nyine ndayashaka nona. Ni si ubu ndi kuguhamagara wa 079 36 86 27 41 3 niyo yawukoresha. Basi bambwirire bamwe 100,000 nyine nzayabasubiza nanjye numva. Mfasha ndakwinginze. Oya ngo ni umugisha wacu. Oya nawe tegereza umugisha wawe. Izina ry'Imana 100,000 byonyine. Oya shakatinga ibingibi byo ni mwebwe mwituye hamwe nyine. Nitwe tuhatuye se amatungo dore amatungo ngaya. Ndibona ingurube. Yenda umuyisilamu sinayegera. Umuyisilamu sinayegera. Inkoko ntabwo ntabwo nzongera kubura amata. Shaka bongera. Ariko mwubatse vuba. Tuhubatse vuba tuyabonye vuba. Mbere twari ducumbitse turi abakene tumeze nabi. Kandi urareba nta kibazo n'amahene. Iyi hene rero yaratubwiye ngo nitumara kubona umutungo wose. Yadusabye iyi hene y'ibara rimwe ngo niyo tuzamuhigurira nawe ayiha abakuru. Abakurambere bayijyane ku gicumbi. Kandi nabwiye yuko kandi ibi nibyo nabuze mvuga by'ubupfu. Abantu batamba n'abapfu. None se niba guhaye 30,000,000 ihene 50,000 ubwo koko nje nabonye nta kibazo kirimo ndavuga ngiye kuyigura rwose. Ubu amafaranga babayemo mwaramwubatsa. Twubatsa twaguze ikibanza twubaka aha tugura aya matungo twararagije ubwo aya kabiri njyewe nzashinga iduka nimara gushinga iduka uyu mama we aguremo moto ikora ku muhanda tumererwe neza ushake n'umugabo uri umukire rwose urareba nta kibazo. Ariko bavuga ngo ibyo buntu ngo bitera intuza. Oya nta kibazo dufite nta ngaruka. Ubu kuva bayabaha amafaranga ntabwo urashiduka. Oya nta kibazo tubayeho neza. Okay munyereke no kugera ubwo rero no mu gikari. Ndabona kabisa aho ni hanini pe.